Dusangire Zaburi y'104, umurongo wa mbere, ndetse dukomeze n'undi mirongo, turebe uko Uwiteka Imana yacu ari Imana y'urukundo, Imana nziza. Umunyazaburi yaranditse ati: "Mutima wanjye, himbaza Uwiteka. Uwiteka Mana yanjye, urakomeye cyane, wambaye icyubahiro no gukomera. Wambara umucyo nk'umwenda, usanzura ijuru nk'umwenda ukinze mu ihema. Ashinga inkingi z'insenge ze ku mazi, ibicu abigira igare rye, agendera ku mababa y'umuyaga. Agira abamarayika be imiyaga, abagaragu be abagira umuriro waka. Yashyiriyeho imfatiro z'isi kugira ngo itanyeganyega iteka. Yayambitse inyanja nk'umwenda, amazi atwikira imisozi miremire. Ahungishwa no guhana kwawe, yirukishwa no guhinda kw'inkuba yawe."